Hello, murakaza neza kuri Kiza Pictures. Uyu munsi ngiye kukubwira impamvu enye ukwiye guhindura izina rya YouTube channel yawe. Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta Hello, uyu ni Kiza muvugana. Maze igihe ntakora amavideo cyangwa se ngo nshyire video hano kuri YouTube kuri channel yanjye, ariko byatewe n'impamvu yuko nari mfite akazi kenshi muri iyi minsi, ntago nabashije gushyiraho amavideo nkuko byari bisanzwe. Ariko ndagira ngo nkumenyeshe yuko mu minsi igiye kuza cyangwa se mu minsi iri imbere ngiye gukora ibishoboka byose ku buryo ngiye kujya nkora video nyinshi zishoboka. Impamvu ya mbere nuko izina rya YouTube channel yawe rikwiye kuba rijyanye neza na content uri gutanga. Niba uri gutanga filime, ni urugero rwiza rwo ko niba channel yawe ari filime uyitirira izina ry'iyo filime uri gutanga, cyangwa se niba utanga ama tutorial ya filime, biba byiza ko ushyiramo izina mu izina rya YouTube channel rijyana na content ugiye gutanga. Niba uri umuhanzi, itya izina ryawe cyangwa se YouTube channel yawe. Niba ari company, yite mu buryo bujyanye na content ugiye gutanga. Ukwiye neza gufata izina rijyanye na content ugiye gutanga, umuntu wese akiyumvamo iryo zina. Ikindi rikaba ari izina umuntu wese ashobora kubasha kwibuka. Niba ufashe izina rikomeye, wenda tuvuge twe ukoze YouTube channel y'abanyarwanda se cyangwa ikwiye kurebwa n'abanyarwanda, uyise nk'izina rikomeye cyangwa se izina riri mu rundi rurimi, urumva ko umuntu w'umunyarwanda najya gusacinga muri YouTube bizamugora gushaka iryo zina kubera ko rimukomerera kuryandika. Ugomba kumenya neza abantu ugiye gukorera content, ukamenya n'izina bakwiye kujya bandikamo kugira ngo bakubone. Iki ni ikintu cy'ingenzi cyane igihe ugiye gukora YouTube channel, waba warayitangiye se cyangwa utarayitangiye. Niba uzi ko izina ryawe ryoroshye kuribona, si byiza ko uruhindura. Ariko niba izina ryawe rikomeye, izina rya YouTube channel yawe rikomeye, rikaba rikomereye umuntu, gerageza uburyo ushaka kuryandika mu buryo bujyanye na content yawe umuntu azasacinga. Cyane cyane ko ku muntu ugitangira utari wubaka izina, ntago ari ibintu biba byoroshye kugira ngo YouTube channel, YouTube igaragaze video zawe mu bantu basacinze cyangwa se banditsemo YouTube channel. Bisaba ngo niba ugitangira, shaka izina ryoroshye umuntu wese ashobora kubasha kwibuka. Iryo zina iyo ubashije kurikora, uba uri mu gihe cyiza. Mu gihe uri gutangira nka YouTube ziri gutangira, ziba zifite ibibazo yuko zidashobora kupfa kuboneka ngo umuntu ayibone mu buryo bworoshye. Indi mpamvu ya kabiri, ni ngombwa ko igihe ugiye gutangira YouTube channel ubanza gutekereza ku izina. Niba utari wakora YouTube channel mbere yuko ufungura YouTube channel, mbere yuko ukoresha business yawe, banza utekereze ku izina ugiye kwita YouTube channel, urihuze na content ugiye gukora. Ni byiza ko niba utari wakora YouTube channel, banza utekereze ku izina mbere y'igihe. Mbere y'igihe bizagufasha kuko bizatuma umenya neza content ugiye gukora n'abantu ugiye kuyikorera, n'ikigamije n'ikizageza kuri abo bantu. Biba byiza iyo byanditse, noneho wa muntu uje gusacinga ibintu bitandukanye kuri YouTube niyandikamo bizahure n'ibyo wamuteguriye. Birasaba rero ngo ubanze gutekereza kuri content yawe, ku izina uzita YouTube channel yawe mbere yuko utangira YouTube channel. Ariko niba warayikoze, niba ufite YouTube channel cyangwa se ufite business, uvuga ko ngiye kubuhindura iyi YouTube channel nyite izina rya business yanjye, ni uburenganzira bwawe, nta kibazo nabyo ushobora kongera ukarihindura. Impamvu ya gatatu, izina ugiye kwita YouTube channel yawe rigomba cyangwa se rikwiye kuba ryoroshye. Rikwiye kuba ryoroheye umuntu. Niba abantu babiri bari kuganira, umuntu umwe akabwira undi ati uzi ko kanaka asigaye afite YouTube channel, ariko uzashaka YouTube channel ishobora kugufasha. Ese uri siri neza yuko iryo zina naba ari kuriganiriza abantu, cyangwa se naba ashaka kuvuga ariko uzi ko hari YouTube channel nibuka, uri siri yuko azabasha kuvuga iryo zina rya YouTube channel yawe? Niyo mpamvu ukwiye gufata YouTube channel yawe
nk'ikintu abantu bazakoresha mu buzima bwabo, mu buzima butandukanye bitewe na content ugiye kubaha. Fata izina ryawe urisimplifie, urigire rito rishoboka kandi urigire ikintu umuntu wese ashobora kwibuka. Impamvu ya kane ukwiye guhindura YouTube channel yawe izina. Ukwiye guhindurira YouTube channel yawe izina ni ukubrandinga business yawe, ni uguhuza ibirango na business yawe. Niba ufite Instagram wenda yitwa company runaka bla bla, urumva ni business, ni byiza ko niba ugiye kubishyira kuri website udasanga izina ryitwa rya Facebook ryitwa gutya na gutya, irya YouTube ryitwa gutya na gutya, irya Twitter ryitwa gutya na gutya. Ni ibintu urumva ko bidafite logique. Ariko niba ushaka kugira ngo branding ya business yawe ibijyanye neza, ifite n'ikisobanura, ni byiza yuko izina rya company yawe cyangwa se rya Facebook page yawe ugiye gukora ubihuza na YouTube na Instagram na Facebook na LinkedIn, byose ukabihuza warangiza ukabigira business imwe, ku buryo umuntu niba atakwibuka ajya kuri Facebook wenda akaba afite page yawe ya Facebook, akajya no kuri YouTube akandikamo rya zina akakubona. Urumva ko guhindura izina ryawe ni ikintu cy'ingenzi, ndetse bizagufasha kubrandinga business yawe, company yawe, kubera ko bitazagora umuntu kukubona aho ariho hose. Ikintu nakubwira cyo, niba ufite business menya ko hari umuntu ukunda Twitter udakunda Instagram, hari umuntu ukoresha Facebook ariko udakoresha LinkedIn. So niba rero ushaka gukora business, tanga aho hantu aba bantu bose batandukanye bari, maze babashe kukubona mu buryo bworoshye kuri social media zose, ugasanga wakoresheje izina rimwe. Bizafasha abantu kukubona mu buryo bworoshye, ndetse no kukwibuka biborohere igihe bagukeneye kuri YouTube cyangwa se bagukeneye kuri Facebook. Ku bantu berekana amafilime kuri YouTube, urumva ni ikintu cyoroshye ko umuntu azakubona, cyangwa se niba ngiye kurangira umuntu filime nziza nabonye kuri YouTube, bizanyorohera kumenya rya zina kubera ko nsanzwe nkuzi kuri page ya Facebook yawe, cyangwa se nkuzi kuri Instagram, binyorere no kugushaka nkoresheje YouTube. Iyo ni impamvu ya kane ukwiye guhindura izina rya YouTube channel yawe. Niba ubona utari kubona views nyinshi, nabyo bishobora kuba biri mu mpamvu yuko wafashe izina urigita YouTube channel ariko abantu ntibabasha kuribona, ntago risacika nyine muri search ya YouTube. Niyo mpamvu ukwiye gufata umwanzuro ugahindura izina rya YouTube channel yawe. Urakoze wowe wabashije gukomeza kureba video zacu. Ndagusaba ngo wowe niba uri mushyashya hano ukaba utari wakanda subscribe, niba kandi warayikoze, duhurire kuri video ikurikira. Ciao.